Muraho neza, nitwa Ange, nifuje kubasangiza ubuhamya bwanjye uko nabonye provisoire mu gihe gito. Nari naragerageje gukora inshuro imwe ariko ndatsindwa, mpita ncika intege rwose mbivamo, ariko nongeye kugira igitekerezo cyo gukora provisoire, ndiyandikisha, bamaze kumpa itariki nibwo natekereje uburyo bwo kwiga, numva biranshanze, nta mwanya nkunda kubona, nabonaga ntabona umwanya wo kujya mu ishuri ngo nige, nibwo nagiye ku mbuga nkoranyambaga, mbona app yitwa Traffic Rules, amategeko y'umuhanda, ndayidownloadinga ndetse nsanga harimo amagurupe umuntu ashobora kwigiramo, naje kwiyandikisha muri gurupe yitwa VIP group kora rimwe, nishyura 6000, icyo gihe hari kuri poromosiyo, ubu bishyura 7000, ntangira gukora imyitozo batangaga ndetse bampa n'amawodiyo, amasomo yose ukayumva kuri odiyo, izo odiyo zaramfashije cyane kuko nta mwanya nabonaga wo gusoma, ariko akanya kose nabaga mfite nabaga ndi kumva izo odiyo, numva amasomo yose, ni amasomo yose akubiye mu igazeti ku buryo ayo masomo iyo uyakurikiranye neza, ibintu byose uba ubizi bigendanye n'amategeko y'umuhanda. Ikindi cyamfashije ni ugukora imyitozo, hariho umwarimu rwose ubishoboye witwa Dorubutatu, agatanga imyitozo akaza kuyikosora, yamara kuyikosora ugakurikirana ukareba ibyo wishe, ukabisubiza ukareba ibisubizo byabyo, iyo app rwose yaramfashije cyane ku buryo nagiye gukora, nize igihe gito rwose, urumva niyandikishije, natangiye kwiga naramaze kubona n'itariki yo gukora, ibyumweru 3 gusa, uko nabonaga akanya nakoraga imyitozo, nkumva ayo mawodiyo, nagiye gukora rwose nanjye birantungura cyane n'abantu bose birabatungura, kuko naratsinze neza n'amanota 18 kuri 20, nta kintu na kimwe bazanye ntigeze mbona muri iyo myitozo, ni ukuvuga ngo ibyo bazanye byose ni ibyo muri iyo myitozo, ni ibyo muri ayo mawodiyo, rwose nkaba nshishikariza abantu bose kudownloadinga iyo app yitwa Traffic Rules, amategeko y'umuhanda, iyo gurupe noneho ya VIP group koko ni kora rimwe, kuko abantu bose batangaga ubuhamya, uwakoze wese ati natsinze, natsinze, bikaduha kuraje natwe abatarakora, ndetse n'abasigaye bari muri iyo gurupe batarakora, kuraje rwose mwizere ko muzatsinda, kuko amasomo batanga ni ingenzi, umwarimu arashoboye, amasomo yose uhabonera, imyitozo yose, muhumure n'ibyo bazana mu kizame kandi muzabitsinda, rwose icyo ngiye gukora ni ugushishikariza bagenzi banjye batarabona provisoire, hari abagiye bakora inshuro nyinshi bagiye bacika intege, ubu ngiye kubashishikariza kudownloadinga app yitwa Traffic Rules, amategeko y'umuhanda, bakajya muri groups zitanga imyitozo, ubundi kuraje provisoire rwose iraboneka, biroroshye, birahendutse, rwose ndabashimira abashinze Traffic Rules, ndashimira Eugene, nkashimira mwarimu Dorubutatu, kuraje muri gufasha Abanyarwanda.